Ndagushuhuje wowe uteze amatwi iki kiganiro. Yesu aduhane umugisha. Amen. Tugize amahirwe yo kongera kuganira ku ijambo ry'Imana, gukomezanya muri uru rugendo. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Amen. Imana yatugiriye neza, iduha ibyanditswe byera. Bibiliya ijambo ry'Imana ni ijambo ry'umugisha. Ni umuyobozi, ni umuti mwiza, ni ijambo rya fiyanse. Biraryoshye rero kuriganira, ni byiza. Uyu munsi twahisemo kuganira ibijyanye n'umuryango. Ibijyanye n'umuryango cyangwa imiryango. Imana iduhane umugisha. Nagira ngo mbibutse ko turi kumwe n'umuryango wa Ruhigisha. Reka mbere yo kwinjira mu kiganiro dusenge. Urakoze Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye kudukunda. Turagusabye rero ngo uduhane umugisha n'utegeye amatwi iki kiganiro mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Imana hari ibintu bibiri bitangaje Imana yakoze nyuma yo kurema isi n'ijuru. Nk'uko mubizi, mu itangiriro igice cya mbere cyose kidusobanurira ukuntu Imana yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose. Imana ishimwe. Ariko ishoje ibyo yaremye ku munsi wa gatandatu, isoza irema umuntu. Uyu muntu, icya kabiri Imana yakoze imaze kurema uyu muntu, ku munsi wa karindwi Imana yaruhukanye n'uwo muntu. Ibyo ni ibintu bibiri rero, umuryango n'umuntu. Umuryango n'isabato. Umuryango n'isabato byabayeho mbere y'ibindi byose. Uyu muntu yaremewe kugira ngo abe igisonga cy'Imana, ategeke cyangwa ayobore iby'Imana yari imaze kurema. Kandi Imana ngo irabireba, ibona byose byari byiza. Ibi rero muzasoma mu gice cya kabiri umurongo wa 18 cy'itangiriro, musange ukuntu Imana yavuze ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Wa muntu yari yaremye, yamuremeye umufasha umukwiriye. Amen. Uwo ni wo muryango rero wa mbere Imana yashyize ku isi. None tugiye kuganira ku miryango. Nagira ngo mbaze umutware Ruhigisha, mbese bavuze umuryango wumva iki? Baba bashatse kuvuga iki? Wadufasha. Umuryango nangwa imiryango bisobanura yuko ari umubyeyi w'umugabo n'umubyeyi w'umugore n'umwana wabo bazabyara, nangwa n'abana babo bazabyara mu gihe kizaza bagira ubuntu n'Imana. Uwo ni umuryango. Amen. Ariko ntibishatse kuvuga yuko umugore n'umugabo bashakanye bagatinda kubona umwana nangwa se ntibamubone, ntibishatse kuvuga yuko atari umuryango, ahubwo aba ari umuryango. Barategereza, bagasenga, Imana igaca inzira, ariko iyo bidashobotse barihangana, ariko ugakomeza witwa umuryango. Amen. Urakoze cyane. Bitubwiye neza cyane, avuze ko ari umugabo n'umugore, iyo bahuye bitwa umuryango. Baba bataraba ababyeyi rero. Ntabwo ari umubyeyi w'umugabo cyangwa umubyeyi w'umugore, ahubwo ni umugabo n'umugore. Iyo bahuye bitwa umuryango. Imana ihabwa icyubahiro. Uyu muryango rero Imana yawuhaye inshingano. Mbese inshingano y'umuryango mu ncamake ni iyihe? Wa mugore n'umugabo Imana imaze guhuza, Imana ni iki Imana ibasaba? Inshingano y'umuryango, umugore n'umugabo, babandi bamaze guhura, babona umwana, babona abana, baba batabafite, umuryango, umugambi w'Imana n'umugambi w'uwo muryango bagize amahirwe bakabisobanukirwa, ni ukugira ngo baheshe Imana icyubahiro. Amen. Kuko itangiriro igice cya mbere 26, Imana imaze gusoza irema, yaravuze iti tureme umuntu ase natwe, agira ishusho yacu. Uko niko Imana yamuremye. Twavuga ngo Imana yishimira ibintu, ariko ibirenze ibyo yishimira umuntu by'iteka ryose. Amen. Imana ihabwa icyubahiro. Yego, nk'uko abivuze abisobanuye neza. Uyu muntu Imana yari imaze kurema, umugabo n'umugore, kuko mu itangira igice cya mbere umurongo 26-27 habivuga neza ngo umugabo n'umugore niko Imana yabaremye. Ariko se yabaremeye kugira ngo baheshe Imana iki? Icyubahiro. Wowe unkurikiye rero, buriya Imana idusaba kuyihesha icyubahiro. Amen. Imana ibidushoboze. Imana ibidushoboze.
muri zaburi 127 aya magambo reka tuyasome. Zaburi 127 hari amagambo dusanzwe tuzi kuko nk'uko mubizi ibiganiro byacu bishingiye ku ijambo ry'Imana. Ahangaha hari amagambo avuga ngo Uwiteka iyo atari we wubatse inzu abayubaka barushywa n'ubusa, iyo atari we urinda umudugudu abawurinda barushywa n'ubusa. Ni ukuvuga rero ngo wa muryango iyo uhesheje Imana icyubahiro bagira umugisha cyane, bagira umugisha cyane. Yego, ni ukuvuga rero ngo icyo twifuza yewe uri kuganira natwe ni ukugira ngo tubereho Imana kuko nayo yatubereyeho, si byose. Umuntu yari yahabye, Imana itanga Kristo. None reka nkwibarize mu mutware, ese muri iyi minsi ko hari ibintu bidasanzwe, abashakanye ntibacyumvikana pe, abandi ntibabasha no kwihangana, batandukana mu buryo budasanzwe. Ugasanga ari abato baratandukanye, ugasanga ari abakuru bakuze nkatwe muri iyi myaka, ugasanga nabo baratandukanye. Hari icyo wadufasha? Gutandukana kw'abantu babiri bashakanye ari wo muryango, baba bamaze kubona abana batari nangwa bamaze kubabona, nta amahirwe make aturuka ku mwanzi. Yego, nk'uko twari twabivuze mbere, Imana imaze kurema byose, Imana iravuga iti tureme umuntu ase natwe agira ishusho yacu. Iyo umuntu abyaye umwana wa mbere nangwa n'abazakurikiraho, umubyeyi w'umugabo n'uw'umugore bombi bahuriza hamwe kugira ngo abo ni icyifuzo kugira ngo babana base n'ababyeyi babo cyane. Tureba inyuma, ariko iyo bagize amahirwe bantu bakaba barakiriye Imana, bakaba bafite uburere, bakaba bafite ikinyabupfura. Iyo mvuga ikinyabupfura nangwa imfura, mvuga imico n'ingeso nziza. Bana bagasa n'ababyeyi babo, bakagira imico myiza n'ingeso nziza, ariko iyo mico myiza n'ingeso nziza n'ikinyabupfura kikaba gishingiye ku ijambo ry'Imana. Bahesha Imana icyubahiro, kuko Imana bagahesha n'ababyeyi babo icyubahiro, bagahesha n'itorero icyubahiro, bagahesha n'abaturanyi babazungurutse icyubahiro, bagahesha n'igihugu icyubahiro. Yego, Imana ihabwa icyubahiro. Aduhaye urugero rwiza. Imana ishaka ko dusa nayo, nk'uko uyu mubyeyi abyaye umwana yifuza ko asa nawe, wenda si ku ishusho ariko ku mico myiza. Niba uyu mubyeyi ari inyangamugayo, aba yifuza ko umwana we nawe aba inyangamugayo. Imana ni data wa twese, ubwo yatubyaye rero iradusaba ko dusa nayo. Amen, nta wabishobora. None ndagira ngo mu by'ukuri, mbese aba bana bashobora kubana nk'abamarayika, aba bana nk'umuryango, nk'umugabo n'umugore, yewe n'abana ndetse bamaze kuza. Ese ubundi babana nk'abamarayika? Umbajije neza kandi ikibazo gikomeye. Turi mu isi y'icyaha yamanukiwe n'umwanzi, kandi Imana imaze kurema umuntu, Satani yararakaye, arakara akiri mu ijuru. Uburakari bwe burapanda nangwa burazamuka, butuma amanurwa ku isi. Ndetse ijambo ry'Imana riravuga ngo wasiwe nezerwa, ngo wajuruwe. Yego, wajuruwe nezerwa, ariko wasi ubonye ishyano, kuko umwanzi akumanukiye afite umujinya mwinshi, azi ko igihe cye ari gitoya. Kubera rero Satani yatsinzwe mu ijuru, akamanuka muri iyi si tukamwakira, bituma umugore bigira ingaruka. Ariko ndangiza nsoza, wenda ndaza kubona kandi kanya, nuko icyo kitaba urwitwazo nangwa tutakifashisha kugira ngo abantu bo kubana neza. Kuko Yesu yakurikiye Satani, amutsindira mu butayu, amutsindira ku musaraba, amutsindira mu gituro, amara iminsi 40 arazamuka, asiga umwuka wera dusezeraniye, asiga n'ijambo ryacu ryandi wavuze ngo ni ijambo rya fiyanse, asiga n'ijambo rye. Yego, amen. Asiga ijambo rye, kandi ashaka ko riba mu mitima yacu, rihagarara Imana mu bitekerezo byacu. Rero birashoboka kushatse Imana yuko babana ari umuryango muzima. Amen. Babikesha ijambo ry'Imana. Yego. Nari mubajije ikibazo kivuga ngo mbese
abashakanye babasha kubana nk'abamarayika, ariko igisubizo kigufi ni oya, turi abantu bacumura. Muri Efeso igice cya 4 umurongo wa 26 niwo ngiye kuvuga, ariko ni mu bishobora muzasome 25 kugeza ndetse na 27. Ayo magambo aravuga ngo, haratubwira ngo nurakara ntugakora icyaha, nurakara ntugakora icyaha, umunsi ntukire ukirakaye. Ibyo birashaka kuvuga rero ngo niba ubana nawe akurakaje birasaba izindi mbaraga, navuga kwihangana n'ibindi, ariko reka muhe umwanya agira icyo ambaza kugira ngo nsobanure iryo jambo neza. Hari icyo ushaka kumbaza tugeze aho ngaho? Wenda ndaza kukubaza nyuma, ariko hari icyo warumbajije maze uba nk'unyunganira. Ba bantu babana ntabwo bashobora kubana ari miseke igoroye, nangwa ari perfect, nangwa ari abaziranenge nk'Imana, ariko nk'uko bivuze babeshwaho no kwihangana. Ariko iyo bamaze kwihangana, n'ubundi tubisanga muri Bibiliya havuga ngo kwizera mukongereho, kwizera mukongereho, kwizera mukongereho. Iyo bavuze mukongereho, mukongereho urukundo, mukongereho kwihangana, mukongereho kumenya Imana. Bituma rero ba bantu igihe kiragera, iyo bamaze kurya ijambo ry'Imana, noneho bwa bujiji bakabwibagirwa, maze bakabana n'Imana ku rugero rwiza. Amen. Harimo kubabarirana, birumvikana, harimo koroherana kuko turi mu isi. Ariko igihe kiragera bamara kurya ijambo ry'Imana nk'uko umwami wacu abivuga, bakabana amahoro. Amen. Yego. Hari icyo wambaza? Komeza ndakubaza mu kanya. Kubaza mu kanya. Hari ikibazo abantu babasha kwibaza. Nasomye amagambo, numvise ikiganiro kiramfasha, ariko iki kiganiro ndagira ngo mbabwire amagambo nacyumvisemo ukuntu yamfashije ku bantu bashakanye. Ku bantu bashakanye ntabwo ari ngombwa ko umbaza, nakomeje. Iki kiganiro nacyumvisemo aya magambo akurikira. Uyu muntu bamubazaga uburyo, ndagira ngo mpere ku cyo yaravuze cyo kwihangana. Abantu ntibabasha kubana ari ba miseke igoroye, nibyo abantu bagira ibyo basitaranaho nk'abantu babana. Ngira ngo icyo abavandimwe cyangwa abana bacu muri iyi minsi, ikintu babuze cyangwa ikintu kibananiye ni ukwihangana cyangwa kwihanganirana. Iki kiganiro nakurikiye bababazaga uburyo bubatse urugo n'uburyo babanye n'uburyo bageze mu myaka bari bagezemo. Natwe ubutaha nituganira tuzababwira iyo tumaranye tubana, muzumva ari myinshi. Ariko icyo nshaka kuvuga, uyu muntu yarashubije ngo fondasiyo ni urukundo. Amena. Fondasiyo ni urukundo, urukundo ku bashakanye ni ingenzi, kuko n'ubundi bajya gushakana baba barabitewe n'urukundo. Urukundo rero ni ingenzi. Noneho aza kuvuga ngo ibintu nakunze cyane, ngo igikuta ni urukuta rugabanya ibyumba n'ibindi, cyangwa igikuta cy'inzu, cyangwa igisenge. Igikuta. Icyo gikuta kiravuga ngo ni ukubahana no kumenyana, nanga kwemerana. Urumva? Igikuta gisobanura kubahana. Iyo umuntu yubashye mugenzi we, bituma babana amahoro. Cyangwa kwemerana, ukemera mugenzi wawe nk'uko ari. Kuko iyo abantu babanye baba bamaze kumenyana, murabanza mukigana mukamenyana, ndetse no muri fiyansaye hari abamenyana nubwo batamenyana neza, ariko muragerageza. Ubutaha tuzigizayo tunavuge ukuntu ijambo ry'Imana riduha ko mu kurambagizanya hagomba kuba agahe. Atari byiza ko umuntu arambagiza uyu munsi ngo aje akora ubukwe. Noneho rero ikindi kintu yavuze igisenge cy'inzu, mu yandi magambo ni parafu. Igisenge mu Kinyarwanda babyita igisenge. Arangije igisenge kigereranya ngo
ni ugusabana imbabazi. Igisenge cy'ababiri bashakanye ni ugusabana imbabazi kugira ngo bya bindi bagize ibyo bapfa cyangwa basitaranyeho bikurweho. Ni ugusabana imbabazi. Arongera ikindi kintu nakunze ni ibintu nka bine. Ikindi kintu nakunze aravuga ngo urubaraza. Urubaraza ni ahantu abashakanye baganirira bakitse imirimo mu mahumbezi basubira mu byo baciyemo. Urubaraza aravuga ngo ni ugukumira amagambo aturuka hanze. Aya magambo yarari mu bwenge pe, narayakunze. Nawe rero ndagira ngo adufashanye pe. Urubaraza ni ugukumira amagambo. Nta mpamvu yo guha icyicaro amagambo yandi aje gusenya. Yego hari amagambo meza, hari inshuti nziza zibasha no kububaka, ariko nanone ni ukubikumira. Imana rero itugirire neza kugira ngo tujye tumenya kwihanganirana. N'ubundi ijambo riri muri Yakobo igice cya mbere umurongo wa 12 hatubwira ngo hahirwa bihanganira ibibagerageza, ngo kuko nibamara kwemerwa bazagororerwa. Kuvuga rero ngo kwihangana harimo umugisha. Wenda sinzi niba hari ijambo rigufi bashaka kuvuga hanyuma tukagera ku musozo. Icyo nashaka kuvuga ni bya rindi narindiho. Iyo umuntu avutse ari umwana avuye mu nda y'umubyeyi, urabwira uriya muntu turi kutureba. Yego, iyo umuntu avutse mu nda y'umubyeyi ari umwana ava mu nda muri ya mezi 9 y'amezi 10, noneho bakamwishimira, ariko wa mwana baramuhagira bakamutunganya icyumweru kimwe, umubiri wo mu nda ugashira, maze icyumweru, ukwezi, umwaka, maze umwana yamara gutangira gukambakamba akagenda agira inkovu n'ibikomere. Ariko yamara gushaka guhagarara agatangira agakora mu ziko akagwa n'ibindi nk'ibyo. Nashaka kuvuga yuko mu ijambo ry'Imana turyinjiramo turi abana, ariko tugenda dukurira muri Kristo, rigenda ridukuza. Nuko rero iyo umuntu amaze kuba mukuru muri ryo, kandi ni Yesu bikorera muri wa muntu. Iyo umuntu bizanwa no gusenga no kwiga ijambo ry'Imana no kuba muri Yesu. Wenda nsoza, Yesu yaravuze ngo nimuguma muri njye. Ubwo ni Yohana igice cya 15 umurongo wa 7. Nimuguma muri njye, amagambo yanjye akaguma muri njye, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Iyo umugore n'umugabo bari muri Yesu, ni ukuvuga ngo n'amagambo abarimo rwa rugo bararwubaka bakagera ku gihagararo cya Kristo. Noneho kuko twebwe turi abageni, Kristo ni umukwe, yaza akatujyana mu ijuru. Imana yacu yakucyubahira. Amen. Murakoze cyane. N'igihagararo cya Kristo ntigikwiriye kuba muri twebwe. Nubona hari icyo ushaka kutubaza rero muri comment wazabishyiramo kugira ngo utaha icyo kibazo cyawe uzagisubize. Niba ushaka no kutwunganira, please muri comment nabwo turabyakira. Murakoze rero, Imana iduhane umugisha. Tuzakomeza ubutaha. Turabakunda. Murakoze cyane. Yesu aduhane umugisha. Amen.